Mwijoro ryo kwa gatandatu w'itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri 2021 nibwo umurambo wa Padiri Ubald rugirangoga wagejwe ku kibuga cy'indege cya Kigali nyuma yuko uyu mugabo uzwiho gukora ibitangaza aguye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yishwe n'icyorezo cya COVID-19. Umurambo we wakiriwe n'abantu banyuranye bo muri Kiliziya Gatolika barimo abapadiri bagenzi be nabo mu miryango y'abene bikira nabo mu muryango we n'abandi bantu batandukanye bamukundaga ariko ku mubare mutoya kubera kwirinda ikwirakwira rya COVID-19. Mu ijoro ry'amatara yo ku kibuga cy'indege abantu bari bafite za buji n'indabo k'ibimenyetso byo kunamira uwapfuye. Baherekeza imodoka yaritwaye umurambo we ijyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru. Itangazo rya singwe na diyosezi ya Gikongoro kubera yuko umushumba wayo ubu ari we uragijwe diyosezi ya Cyangugu aho Ubald yabarizwaga rigaragaza imbonerahamwe y'ukuntu imihango yo kumuherekeza izagenda kugeza umubiri I Kigali byari muri iryo joro ry'itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri mu masaha y'ijoro ugahita rero ujyanwa mu buruhukiro bwa Kacyiru. Ku munsi wo kuwa mbere uyu mubiri uzakoreshwa urugendo rurerure mu modoka ujyanwe irusizi mu modoka muri chapelle ya Eveshe icyangugu uhakirirwe ariko naho ntabwo uzahaguma kubera ko uzahita ujyanwa kuri centre ibanga ry'amahoro aho yaramaze igihe kinini akora rivuga butumwa rye ari naho byateganyijwe yuko agomba gushyingurwa. Kwa kabiri rero ku munsi w'itariki 2 y'ukwezi kwa gatatu nibwo noneho hazaba imihango yose yo kumusezeraho no kumuherekeza no kumushyingura ahanga kuri centre ibanga ry'amahoro bukeye bwaho kwa gatatu. Ubwo ni ku itariki 6 nibwo noneho hazaba imisa yo kumukurikiriyo. Uyu mugabo afite amateka menshi kandi yihariye mu bijyanye n'iyobokamana iyo geza butumwa no gukoreshwa ibitangaza bikiza abantu. Kimwe mu biganiro yakoze mu minsi ya nyuma y'ubuzima bwe nicyo akoranye na TV10 mu kiganiro cyabo cyitwa The Interview. Umunyamakurukazi Mahoro Claudine yamubajije byinshi birimo uko yatangiye ivuga butumwa n'uko yatangiye kwiyumvamo impano yo gukiza abantu yaje gutuma yamamara cyane. Ariko aza no kumubaza ku kintu cy'ingenzi cyane kijyanye n'ahantu agiye gushyingurwa kuri centre ibanga ry'amahoro. Padiri Ubald rugirangoga n'ubundi agitangira yikije cyane kuri ubu butumwa yarasigaye akorera ahitwa ku ibanga ry'amahoro ahanyina azashyingurwa asobanura yuko ari ahantu umusenyeri yari yaramutumye kwakorera umurimo w'Imana. Mu butumwa yigishaga ubwibanze cyane kwari ugutanga imbabazi no kuzisaba hagati y'abiciwe n'abishe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1960. Agahuza abakoze ibyaha n'abarokotse kugira ngo ku mutima ukunze basabane imbabazi mu rwego rwo gushakisha amahoro y'umuryango. Ibi nabyo rero biri mu kiganiro uyu mupadiri yagiranye n'uyu munyamakurukazi avuga n'ukuntu ubutumwa bwo kunga abantu bwari bumugoye cyane igihe yatangiraga kubwigisha abantu kubera yuko ibisebe by'imitima byari bicyoroshye. Reka mbareke mwumve iki kiganiro. Ndangiriza ubutumwa ahitwa ku ibanga ry'amahoro nibwo butumwa mfite ubu ngubu nabaye igihe kirekire padiri mukuru wa paruwasi ariko ubu ngubu noneho umusenyeri yanyemereye kurangiriza ubutumwa ahitwa ku ibanga ry'amahoro aho mfashiriza abakirisitu baza baje kuhasengera mbatega amatwi tukanasabira ibikomere byo ku mitima nubwo butumwa mfite ubu ni nka kunda kugenda hirya no hino nabwo nsabira abarwayi kuko nabwo ni uburyo bwo kwamamaza ivanjiri gusabira abantu benshi bafata Yezu nk'igitekerezo ntibamenye ko Yezu ari muzima nabwo ni ibintu ngenda nereka abantu ko Yezu ari muzima ko ibyo tumusabye ahita abikora cyangwa hari n'ibindi bikorwa mugenda mugiramo uruhare murandika ibitabo sibye ibyo mutubwiye ariko hari n'ibindi bitandukanye n'ubutumwa musengera aba yavemereye ndi umuntu ukunda kugira icyo nakita initiative iyo mbonye ibibazo biri muri sosiyete numva ngomba gushaka ukuntu nafasha abantu kubikemuka nk'ubwo ruvuze ku byerekeranye no kwandika hari igitabo mperutse gusohora Forgiveness Makes You Free kimwe na filime nayo Forgiveness The Secret of Peace nuko umuntu aba abona ibibazo biri muri sosiyete agashaka kubonera ibisubizo rero nka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi
nagerageje kwicara hamwe ndatekereza se umuntu yafasha abantu gute ngo bongere biyubake ni ukoro nakoze nyiri padiri mukuru wa paruwasi ya Mushaka nuko twashakiye hamwe n'abakirisitu dusenga bakoresha imyiherero kugira ngo turi ukuntu twasohoka buri wese aho ikingiraniye nuko natangiye porogaramu yo gufasha abantu gutanga imbabazi no gusabana imbabazi kugira ngo abantu bongere biyubake babe bazima amateka y'u Rwanda amateka ya jenoside yagiye akora kuri buri munyarwanda bamwe ugasanga ni naho akuye igitekerezo ahereye wenda ku gikomere cye cyangwa kuri uko yakize agaheraho akifasha abandi cyangwa se ku mateka haba hari umwihariko namwe ku mateka y'u Rwanda yabagezeho bigatuma koko mugira igitekerezo cyo gufashirizamo abandi yewe ngeho aya mateka yo mu Rwanda ngezeho ingaruka kuva kera kuko nkomuka mfite niba navuga ko nari mfite nk'imyaka itanu cyangwa sine n'igice simbizi iyo sinarakana nahumutse mbona tujya kurara mu gihuru na mama tujyana mu gihuru nkibaza ibyo mpamvu turara mu gihuru ntarahumuka ariko nkabona turajya kurara mu gihuru imvura ikagwa agaca amakoma tutwikira turi abana ndabona data bamukubise ubwo hari nko muri za 60 hari sinzi ibyo bitaga niba ari ngo gukorera abatutsi bamukubise mama ari kumukanda ibyo byose naje kumenya impandaro yabyo ko baziraga ko ari abatutsi nyuma hanyuma noneho ubwo muri 63 data baramwica amuziza ibyo by'ubwoko nyine hanyuma muri 73 twari mu iseminari ku Nyundo baratwirukana bashaka kutwica ubwo tuva mu ishuri mpungira Burundi rero niho nagiriye vocation numvise umuhamagaro wo kuba padiri simbitindaho gusa ngize umuhamagaro wo kuba padiri numvise nashobora kuba padiri Burundi abantu ngenza abapadiri mu Rwanda kuko niba ndi Burundi ndi impunzi nuko abanyarwanda badakundanye nzigisha urukundo mu Rwanda kandi koko ndumva nabiharaniye ndi paruwasi ya Nyamashe cyangwa natangiriye mana ari ikintu cy'urwango kitambamo njyewe ahubwo nironda koko iyo umuntu agiriwe nabi ibintu ni bibiri nawe uba umugizi wa nabi ushaka kwihorera cyangwa se ugatsindisha ineza inabi ndumva rero njye narahisemo kurwanisha ineza ngo inabi abantu bagenda bangirira ntizajye inkurikirana ubwo rero muri 78 nibwo nagarutse mu Rwanda njya muri Grand Seminaire mu Nyakibanda mu bafratiri mba padiri muri 84 nagarutse mu Rwanda ubwo nibwo nahise njya muri iyo paruwasi ya Nyamasheke nanayitinzemo kuko jenoside niho yansanze ndi padiri mukuru aba umwaka umwe n'igice nari padiri wungirije Vikeri nta munono ubundi bapadiri mukuru ndumva naranahakomerekeye kuko nayituye ubusore bwanjye pe naho umusore numva ndi gukorera Imana nishimye numva bya binini imbereye Imana ko nzigisha urukundo mu Rwanda nibyo nari ndimo ngiye kubona mbona muri 90 ntabwo mfatwa mu byitso ugasanga ndarenganye rwose ugasanga ikintu cyose bagashakira ibibazo aho bitari ubwo noneho mfatwa mu byitso n'abandi benshi ariko noneho mfite nsobanukirwa bari gufata abatutsi gusa ntabwo bari kubaziza icyo bari cyo ubwo noneho muri 94 naho rero abantu nyine urabona barashira nanjye banyiruka nkaho n'imijugujugu niba ari umuntu wa mana yanjye kuba narabayeho ni Imana yabishatse ubwo noneho nyuma ya jenoside ndokotse nahise naciye ibukavu bukavu nari naratumiwe mu Bufaransa kujya kuvuga ko kwerekana ko Yezu ari muzima ari umukiza noneho abafaransa bamenye ko narokotse bati turacyakeneye ubuhamya bwawe nuko nagiye hanze kandi kuko nari naniwe numvaga nani igihe gito nyuma ya jenoside numvaga naniwe njya mbwira abantu nari meze nka komanda
watsinzwe urugamba nta energy nta mbaraga nari mfite rwose ku buryo naragiye ngeze mu France ahitwa Paris Romanial niho nagomba gutangira uko buhamya ndangije nkomeza ngira urude bikira muri yabonekeye bere na data nari nkeneye gusenga kandi kuko ngeze urude niho nakiriye ubone rajyaga ndarandira numva ngo nibaza ngo kuki nabaye Padiri kwigisha urukundo gasarura genocide ni cyari gikomere nari mfite pe sinzi ko nari gushobora gukomeza kuba padiri ngo bigundire ariko ngeze urude niho nakiriye ngo noneho numva imbaraga ziragarutse niho nongeye gufatira icyemezo nti Yesu yababariye ku musaraba mu gihe yari gupfa kuka kanyuma ati babaredaye kuko batazi icyo bakora ari naho yerekanye kwa kubabarira inshuro 77 igihe Petero amubazaga ngo nzajye mbabarira kangahe sinageze kuri karenga toya uzageze ku 77 iyo 77 burya rero Yesu yaherekanye ku musaraba igihe yababariraga niho navuze rero ntese tubigenze gute niba Yesu yaravuze ngo tubare inshuro 77 n'iki cyacya genocide tuzajya cyagirirwa imbabazi niko kandi kuko kirakomeye ariko kukibabarira ni kuko akundi kubabarira inshuro 77 Yesu yavuze ubwo nibwo natangiye gushakisha umuntu yabiva mwate akoresheje ikintu cyitwa kubabarira icyo gihe mu Bufaransa nabwo bahise bumva imbaraga ariko bumva ko ugomba kubikorera mu Rwanda ugarutse nahise numva imbaraga ndabanza ndaruhuka namaze amezi atandatu ahitwa muri Otirishiya none nari mfite inshuti noneho ndetse bo bashakaga ko ngumayo bavuga ati kuko nabwo nasabiraga abarwayi iyo ngiyo bishimye pe bari gukira ndibuka ko bavuga ngo mwatanze ibitambo bihagije mu Rwanda igumira aha ngaha naba ariko ndabandi hoya nsubiye mu Rwanda niho hari ibibazo bikomere byabo ibibazo ibikomere byo ku mutima reka njye kubafasha nagarutse rero mu kwezi kwa mbere muri 95 nibwo nari ngarutse muri iki gihugu noneho ntangira nyine kuko imbaraga niyumvagamwo zo gutanga imbabazi kubabarira byanteranyaga n'abantu ariko njyewe sinjya mvuga gutanga imbabazi gusa mvuga gutanga imbabazi no gusaba imbabazi ugeze mu Rwanda mu 1995 imitima iracyoroshye ibikomere biracyari bibisi abantu rwose ntibarumva ibyabagwiririye ibyo ari byo wowe wumva ko ufite imbaraga ki kumva ko ibyo uvuga abantu bari bubyumve bitewe n'iki nuko umuntu abari ngende padiri nkeneye gukiranura abantu n'Imana sibyo ari abarokotse umujinya bafite urabateranya n'Imana ari abakoze ibyaha bakoze genocide ibiganza byabo byo birajejeta amaraso bafitanye ibibazo n'Imana kandi bose ni abana b'Imana njyewe numva nka padiri ngomba gukiranura abantu n'Imana mu gifaransa babyita rosary des âmes umuntu aba yarabaye padiri ashishikajwe cyane no gukiranura abantu n'Imana abantu banabazatunga ubugingo bwite buzima bw'iteka kuko nyuma y'ubuzima hari ubundi pe nuko iyo umuntu ari umukirisita abyemera atyo nyuma y'ubu buzima hari ubundi hari uwapfuye aragenda kugeramo Yesu yarapfuye barabibonye yarapfuye ari nacyo gituma nka Tomasi intumwa avuga ati nintabona aho bamuti kwicuma ngo nshyiremo ikiganza ngira intoki zanjye aho bashinze imisumari ngiye sinzemera kuko yari yamubonye apfa hanyuma noneho Yesu aza kongera kugaruka noneho na Tomasi ari ati Tomasi ngaho Tomasi yaramubonye pe ni ukuvuga ko hari uwapfuye aragenda agera muri ubwo buzima aragaruka abantu baramubona nyuma y'ubuzima hari ubundi naho rero njye bitashobora kunteranya kandi abapfuye bagiye muri ubwo buzima ahubwo ababishe bafite ingorane ntizi ko bazahura nabo bate kandi bari bazi ko babishe nyamara bari ko mu bundi buzima ari nacyo kiduha nk'umuntu wapfushije ikintu kigukomeza no guzi n'ubuzima bahinduye mama tuzongera duhure bene bacu tuzongera duhure pe ntanu akagerageza gufasha abantu kuzamuka aho hantu kuko bose baba bakingiranye kubafasha gutanga imbabazi no gasaba imbabazi ikituma njye mbitwarira hamwe nyuma y'icyaha cya jenoside buriya abantu bose barakingiranye ari uwarokotse jenoside afite ahantu akingiranye ari uwakoze jenoside afite ahantu akingiranye kandi
uwakinze ntukingura. Nuvuga ko abakoze jenoside bafite urufunguzo rwo gusaba imbabazi bagakingurira abakorewe jenoside. Abakorewe jenoside bafite urufunguzo rwo gutanga imbabazi bagakingurira bariye. Badahuye rero ntibikunda. Muri wese akomeje gukinga kandi iyo ukingiranye uri gusakuza ngo munkingurire. Ntaze baragukingirana ukemera wowe urasakuza ati yewe mumbwirire kanaka yankingiranye kandi yajyanye urufunguzo yatagarutse ngo agukingure ntibikunda. Naho rero bose bakeneranye mu buryo bwo kubigisha urabafasha bakeneranye. Mutangira nko kwigisha bwa mbere iyo mitima mwabonaga ko kuyumva ibyo muvuga byari byoroheye abantu kubyakira kuko harimo abantu tsindiye duka nka kwigisha ari i Remera muri santrali ya Remera nacyo nari nabaga ku bayezuwiti hariya kuri santre Kristusi. Nakundaga rero kujya kwigisha aho ngaho nari nahageze nka paruwasi kanjye. Ndibuka ko nigeze kwigisha nka ryarwo muri 95 ukigeze mu Rwanda byari bigikomeye. Noneho ndigisha ku gutanga imbabazi kuko nari nkurikije amasomo umuhanuzi Isaya yari nahereyaga ku by'umuhanuzi Isaya yashishikarizagamo abantu basaba guhinduka. Noneho nibwo nigisha gutanga imbabazi nigije gutanga ku gutanga imbabazi mvuga ko abarokotse bagomba kwishakamo imbaraga bagatanga imbabazi ariko gusa n'Imana. Ndumva umuntu Kristo umwe se avuga ngo funga kinwa noneho ni ikoraniro pe yarantutse ariko noneho mpita numva ndanishimye kuko niba yarantutse nuko ari yakurikiye nuko yumvaga ndi kwigisha none ikibyimba ibibyimba bigenda bituragurika cyangwa se bisebe ndi kugenda mbitsira none ati funga kimwe adashaka kubyumva ariko nkibaza yaje gukora iki ngo cyari yaje byo byose iyo umuntu yigisha aravuga ati ntabyumvise none biriya bigiriye kuko yarakomeretse ariko buriya aragenda bitekerezaho nyuma y'ukwezi nyuma y'amezi abiri muzumvikana. Urumva hari abagutukaga umuntu yaburaga mbega ukabyifatamo ntiherega no kugucira urubanza. Bamwe bati aradukomeretsa abandi hari abari kurengera ugasanga nyine ariko iyo uri umuntu wigisha ibyo ntubyitaho icyo witaho ni uguti njye nakoreye Imana kandi Imana yo nduma ntacyo dupfa. Ibyo navuze nibyo Yesu Kristo yari kubabwira nacyo cyatuma gushikama mbanukaga nkikomereza pe si iyo uri umuntu wigisha ntiwigisha ugira ngo ube dakoro n'abantu uya uburi dakoro n'Imana kandi koko umuntu wigisha nabi ntubanza kureba abantu ngo barashaka iki akigisha akurikije ngo ibyo bashaka baka ukurikiza ugushaka kw'Imana. Ubwo nkweretse ko mbere hari bikomere abantu bari bakomeretse bamwe bashaka kwihorera abandi nabo bari babita ibibisi bavuga bati umugambi wacu ntiwagezweho neza. Ariko uko umuntu yagendaga yigisha abantu bagendaga basobanukirwa njyewe maze kuba padiri mukuru w'iyo paruwasi nabayemo nyuma ya jenoside ya Mushaka mpageze nararebye ntigewe sinshobora kugumya nigisha abantu bari mu kinyoma abarokotse barakingiranye nk'uko nababwiye kandi urufunguzo rubafungurira rufitwe n'ababishe ngombe mbafashe ababiciye ngombe mbafashe barebe ukuntu bakegerana nabo biciye abasaba imbabazi abandi nabo barakingiranye kandi urufunguzo rubakingura rufitwe n'abarokotse igihe babwiye ngo tubahaye imbabazi. Rero nakundaga kwikoreshereza imyiherero rwose abana nabasomeraga misa ya saa moya ku cyumweru bakava mu nzira. None ntabakuru muzi rwose tujye mu byacu guhera ku myaka nka 18. Noneho nkabigisha namara kubigisha abaga ari teme nateganyije nkabigisha namara kubigisha ubundi nka mu masaa 8 nkabacamwe amatsinda
masaa 8 tukaza tumaze byavuye mu matsinda twamaze kubishyira hamwe tukareba tuti icyerekezo tubonye ni iki ngiki muri paruwasi yacu tuzabaho dutya nibyo mwemeje dufatikanije nti nge sinyankunda gutekerereza abantu ndareka tugatekerereza hamwe ni nacyo gituma iyo bamaraga gufata ibyemezo ntibashobora kubakuramo kandi ari ibintu twemeje ubwo nabanjije nabwo gufata abarokotse nti ngaho muvuge ku bikomere byanyu bari bonyine noneho cyane cyane bari abakoze jenoside igihe bafungurwaga mu kivunge bavuga ngo abemeye ibyaha ngo babasoke bahise bahamuka bakristo bahamuka bamwe bazavuga ati turashize za nterahamwe zose zigarutse mu bantu baratwica neza kuko bashaka kuzimanganya ngo bimenyetso byose noneho ndabona ariko njyewe bariya abantu nari umuniye uburoko wagereza y'icyangugu ntibariya abantu najyaga mbasomera misa simpamya ko nkurikije ukuntu nabigishaga bashishikariza ahubwo kwemera ibyaha no kubisabira imbabazi ahubwo ni abo ngabo banyumvise baje uretse gatoya ntize turebe noneho nibwo nabahamagaraga abarokotse jenoside dufata ijambo ryo mu paro mutagatifu yandikiye abanyaroma ngo ntukareke nabi kuganza ahubwo nawe yiganjije ineza iri jambo ni ryo tugiye kugenderaho uyu munsi ndabigisha ndangije mbaha ibibazo ariko mbereka ko ineza igomba kuganza inabi kandi ko urufunguzo rwabo ari urwo gutanga imbabazi noneho kuko urumva babaga bafite ubwoba ngo reba abantu ntibashaka no kudusaba nti oya nimwikoreshereze urufunguzo rwanyu rwo gutanga imbabazi wowe ukinguye none mwumva ko mubagiriye impuhwe imbere y'Imana mukumva ko mwiyemeje gutanga imbabazi kandi mukabagirira impuhwe ni ukuri ko Imana ntacyo bazabatwara murabamubahinduye noneho maze kubigisha rero nibwo nabahaye ibibazo nti ngaho muvuge ku bibi abiyitiriye ubwoko bw'abahutu babakoreye barabivuga ye bavuga ububi bwabo bavuga ukuntu batema abana babo nk'abicira insina nta mpuhwe bagira barababwira ntibi byose muvuze nzabisoma ku cyumweru abahutu babyumve nabo bamenye ubugome bwabo noneho ntibwo noneho kandi ubwo niko nabigenzeje ridore mwa bantu mwe mufunguwe dore uko babatekerereza ngo mugiye kubica iyi paruwasi murungira muyimene mw'amaraso umva bishoboka nyamara dore bo icyo batekereza kuko naje kubaza ikindi kibazo ntese muri abifuriza iki nabo bicwe se batoya da twende dushaka kubica turi abakirisito nuko rero nti dore bucyo baravuze ngo ntibashobora kubica kuko ari abakirisito ntanese muje kubica muje kunyica abantu bashaka kubababarira icyo gihe rero noneho nibwo nibajije ntibo reka noneho nabo nzabahamagare dukorane umwiherero ariko ubwo abakristo bose bari bumvise bati bariya abantu kuko turabagira dute ubu si kuko barashobora kongera kwica abantu ubwo urumva bari batangiye gusakuza bose bari kwiga ku iki kibazo ubwo ni ukuvuga ko mu kabari iyo batanze ibitekerezo babivuga hose harimo uwo ngo mu kabari hose bagenda bavuga ati ibintu turabigenza dute nabo ubwabo rero ubwo byabageragaho bati dore ko bari kubatekerezaho nabo bumva ati niba ari ukubadutekerezaho turabivamo dute ubwo nashatse kubakoresha umwiherero wabo nabo baraza nabo mbaha rya jambo ntukareke inabi kuganza dore mwagize nabi inabi yabamariye iki inabi rero nitsindwe n'ineza ntahindutse ubu kuko abantu bazajya bareba bati nibwo bavugaga bati twebwe turi padiri twabuze akagunda twihishamo turajya mu barokotse jenoside ngo dore za nyamaswa zigiye kongera kuturya twagira mu bahutu bene wacu ngo dore bya bicucu ngo byemeje kugendera mu kuri ngo n'abasigaye bose dushirire mu buroko nabo berekana agahinda kabo berekana agahinda ati butike twabuze igihuru cyatumira ati ariko bavuga ijambo ryiza ryanshimishije bati padiri utubabarire natwe uzaturangire ku cyumweru ubu dusabira abakirisitu ngo mutubabarire byiburuze mwongere muturebe nk'abantu
ababivuze nashatse kurira nyine nti nokuri nzabibabwira ndetse mbivuga mu nange nkurikije amarangamutima nti barashize bariya abantu dore ibyo bavuze nokuri ngo yibuze mubabarire nabo ubwabo basigaye bibona nk'inyamaswa mubabarire byibuze mubarebe nk'abantu nicyo babasabye nokuri tugoro mwe bwe mvuga ngo barashaka kubica kandi nabo barashize abarokotse nibwo bavuze ati ese burya nabo nuko bameze ngo twibure mu ngere muturebe nk'abantu bahise babona ko bari kumva icyaha cyabo nabo bashize rero noneho byabaye nk'ibi bikaruma nyine situation byabaye nk'ibyorohereza abarokotse mu mutima bashira ubwoba bakibatinya ubwo babonye ko nabo bashize ahubwo babonye bari hasi yabo noneho rero nibwo navuze nterekanze noneho nzabahuze dukora umwiherero bombi ababombi abarokotse n'abakoze jenoside ariko ngira ubwoba njye nagiye nshakisha nagize ubwoba nti none nabahuza ngo nyine kubakoresha umwiherero amarangamutima yazamuka bakaba barwana noneho urumva barwanye noneho urumva yegeye abanyamakuru ntisinari kubakira mwari guhita bavuga ati umwiherero Padiri Ubald yakoresheje abantu barwanye bicanye barwanye mu kirizi none ubwo navuga nti bapi ntereganze nkwereke nti ntereka mu bitegereje ndebe ariko noneho ni ukuri Imana igenda iyobora umuntu nibwo natekereje ariko nta mututsi wagiye arukoka cyane cyane hariya mu Kinyaga icyahoze ari Cyangugu Imana nta nkotanyi zari zihari uwarokotse wese nuko Imana yabigezemo uruhare pe naho ubundi bari batwihugikanye kandi kuko jenoside yarakorewe irimbura abantu pe harukotse bake cyane ntacyo bikanze barayirangije none uwarokotse wese nuko agomba kuba afite umuhutu wabigizemo uruhare kandi ntibyari binoroshye nibwo n'abandi abarokoye abantu abarokotse n'abakoze jenoside mufite umwiherero ubahuza bose uko ari batatu abarokotse jenoside abakoze jenoside nabo barokoye kuko aba barokoye bashushanya neza ntabwo bari kurwana pe nibwo navuze nti uyu wo ntibashaka kurwana kuko najya kugira amarangamutima yatuma azibuka ko hari uwamurokoye hariya muzima noneho nibwo nabahamagaraga ubwo abandi bava mu nzira nasomye misa bava mu nzira noneho ndashaka abarokotse naba barokoye n'abakoze jenoside ariko baje mu misa narabacyuriye icyo gihe ridori ubuse turuko mwaje mungana ni muri ishyano ryose mwuzuye kire ubuse yo mukorera neza icyo gihe abantu bari gushira ndabagaye ntabakristo mfite mwarabatijwe gusa nta kindi ubu yo mukora neza abantu bari gushira abo abahutu bazima b'abakristo ndaza kubabona mu ya kabiri bakijije abantu kandi kuko urumva babaye bakeya ariko na erega nuko umuntu yigisha abwiza abantu kuri ubwo bari baje mu misa bose bagiye bigaya ati buse twebwe natwe ubu koko iyo mugira uwo murokora ntimwari kuza mu ya kabiri buze mwamariye iki